nkuko nari maze kubivuga na nyenye ndi minota 20 kugira ngo somo ry'uyu munsi rirusheho kumvikana nkuko ejo ndumva tuzarisoza. Nari nshatse kukubwira ngo reba noneho mu myigishirize ya Pawulo icya mbere twabonye uwo yarariwe mbere yuko aza kutubeshya karinuma. Bwa kabiri tubonye uburyo atubwira ko yatumwe n'ubwo Bibiliya ivuga ko bene abo bahanuzi babaza bashingiye ku nzozi z'ibyo barose Imana ibitara batumwe. Naho uhita uyinjira mu myigishirize ukavuga ngo ubundi se niba avuga ko ari Yesu wamutumye koko. Ibyo Yesu yigishije intumwa n'abigishwa be nabo bari bari kumwe nawe nibyo Pawulo yaje yigisha. Reka turebe imirata 20 iratwemera kuganira ku bintu nk'abinga icyambe. Uyu mugabo Pawulo ni we wigishije amahanga kandi ijambo ryari ryarabibujije kuva guherakera cyane. Sobe byakozwe n'intumwa gice cyaho cya 13 murongo wa 44. Mutwe amagambo hari bavuga ngo abayuda banga agakiza Pawulo ahindukirira abanyamahanga. Murongo wa 44 bavuga ngo ku isabato ikurikiraho abo mudugudu hafi ya bose bateranira kumva ijambo ry'Imana. 45 ariko abayuda babonye abantu ko ari benshi bagira ishyari ryinshi bagisha impaka ibyo Pawulo avuga bamutuka. 46 Pawulo na Barinaba bavuga bashize amanga bati byari bikwiriye ko muba ari mwe mubanza kubwirwa ijambo ry'Imana ariko none ubwo muryanze kandi ntimwirebe ko mukwiriye ubugingo buhoraho ngaho duhindukiriye amahanga. Murongo 47 kuko uko ariko umwami yadutegetse ati ngushyiriyeho kuba umuki w'abanyamahanga ngo ujyane agakiza kurinda ugeza ku mpera y'isi. Imana ituma ubwo imirongo irarangiye. Imana ituma Yesu yamwigishije kwigisha muri Isiraheli gusa twabibonye mu 45. Yesu ahagiriye ku isi avuga ati sinatumwe ku bandi keretse nta mazazi meza mu muryango w'Isiraheli. Agiye gutuma bigishwa bati niba barenganyiriza mu mudugudu umwe muzahungire mu wundi. Ndababwira ukuri yuko mutazarangiza imidugudu yose y'Isiraheli umwana w'umuntu ataragaruka. Hari umurongo nkunda kuvuga cyane uri muri Matayo igice cyaho cya 10 umurongo wa 5 kugeza ku 6. Batubwiye amazina y'intumwa 12 cyangwa bigishwa 12. Umurongo wa mbere kugeza ku 7 izo ntumwa zose zivugwa. Umurongo wa 5 uvuga ngo abo bose Yesu arabatuma anabategeka ati ntimuzajye mu bapagani cyangwa mu midugudu y'Abasamariya ahubwo mujye mu ntama zazimiye z'umuryango wa Isiraheli. None kibazo njye nibaza ibi byose n'umurongo nagusomeye mu kanya muri Matayo 19:24 kugeza ku 28 aho Yesu yavuze ndababwira ukuri yuko mwese abankurikiye igihe cyo guhindura byose ngo bibe bishya ubwo umwana w'umuntu azicira ku ntebe y'icyubahiro cye. Uwo ni Yesu urimo kwivuga ku munsi w'imperuka. Ati namwe muzicara ku ntebe 12 uko muri 12 mucira imiryango 12 y'Abayisirayeli imanza. None aya mahanga Pawulo agiye kwigisha uyu ni wo noneho uzaza ari uwa 13 uzicira ku ntebe ya 13 agacira amahanga yose imanza. Iki ni ikimenyetso cya mbere kigaragaza yuko kwigisha kwe yigisha amahanga ni ikigaragaza ko ari we muntu wa mbere waje ahinyura ubutumwa bwa Yesu. Kandi Yesu yabivuze mu murongo mvuze mu kanya aho yavuze ngo naje mu izina rya Data ntimwayemera ariko undi we naza mu izina ryewe ubwe muzamwemera. Abantu banze kwemera ko ubutumwa bwa Yesu buguma muri Isiraheli bahitamo ko bubasangaho bari hirya no hino kwisibirirwa mu buvagamanywa n'injoro kandi Imana yamutumye ariye mubwiye hatagomba kurenga. Ubu ni ubutumwa Pawulo yabahaye ngo yagiye kubwigisha amahanga yose bitandukanye n'uko Yesu ubwe yari yarigishije. Cyane cya mbere kikwereka ko Yesu na Pawulo ntabwo bahuza. Ndaguha icya kabiri kikwereka yuko Pawulo na Yesu ari abantu bahabanye atigeze namutuma n'inyigisho zabo zidahura. Nuko uko Yesu yaje avuga yuko Imana ari imwe we akaba intumwa yayo twabibonye mu mirongo myinshi nkuko isomo twaragije mu minsi yashize mwaryumvise kandi mwaryumvise neza. Wenda reka mbaho umurongo umwe gusa uri muri Yohana igice cya 17 murongo waho wa 3 Yesu yaravuze ngo ubundi bwo bugingo buhoraho ko bakumenya kari wowe mana y'ukuri yonyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo. Uyu Yesu kwigisha ko
abantu bazabona ubugingo buhoraho ari uko bahamije yuko Imana ari imwe, ari yo yonyine, ari yo y'ukuri. Uyu mugabo yaje abwira abantu ati ibyo Yesu yababwiraga ntabwo ari byo, ahubwo Yesu nawe ubwe ni Imana, Yesu niwe Mana. Hera ku rwandiko yandikiye Abafilipi igice cyawe cya kabiri umurongo waho wa cyenda, nicyo cyatumye Imana imushyira hejuru cyane ikamuha izina risumba ayandi mazina yose. Murongo wa cumi, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ibyo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi cyangwa ibyo munsi y'isi. Cumi na rimwe, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Ibintu murumva bifite injyana? Indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka. Gute se? Iyo umurongo twawusomye aho umurongo tubwira ngo ni njye Uwiteka niryo zina ryanjye, icyubahiro cyanjye sinzagiha undi, n'ishimwe ryanjye sinzariha bishushanyo bibashwa. Imana ivuga ko ari yo Uwiteka kandi nta wundi yaha iryo zina. Uyu mugabo aza kutubwira ngo Yesu nawe ni Uwiteka, nkagomba kuba Uwiteka kugira ngo Imana ihimbazwe. Imana irahimbazwa kubera ko hari umuntu, hari ikiremwa cyayo nacyo kimazwe, nacyo cyiswe Imana, nacyo gihawe iyo titre yuko ari Imana. Ibyo bintu murumva bishoboka? Niba byibuka neza twabisomye no muri Tito igice cyaho cya kabiri murongo wa 13, aho yavuze ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha ari byo kuzaboneka ku bwiza bwa Yesu Kristo, niwe Imana yacu ikomeye n'umukiza. Niba Yesu ariwe Imana, niba Yesu ariwe mukiza, ubu arimo arigisha ibingana ibisa ibimeze nk'ibyo Yesu yigishije ko yabwiye abantu ati nimwizere Imana, ko yabwiye abantu ko kugira ngo bazabone ubugingo buhoraho ari uko bemera Imana imwe gusa bakemera ko yamutumye. Yaravuze muri Yohana igice cya 8 umurongo wa 40 ati ariko none dore murashaka kunyica, kandi ndi umuntu ubabwiye iby'ukuri, ibyo numvise ku Mana ariko Aburahamu we ntiyagize atyo. Uwo ni Yohana 8:40. Ibyo ni Yesu byivugira yuko ari umuntu, kandi ibyo yigisha abantu yabivanye ku Mana. None uyu mugabo arimo aratubwira ahubwo ko ari we Mana. Ubwo inyigisho za Yesu n'iza Pawulo, Pawulo avuga ko ari Yesu wamutumye. Murumva bise? Murumva bifite n'ahantu bihuriye? Somo rwandiko yandikiye Abaroma gice cyaho cya 9 murongo waho wa 5 aravuga ngo yarimo umutwe w'amagambo aravuga ngo Pawulo aterwa agahinda no kutizera kw'Abisiraheli. Abisiraheli arabavuza arabamanutse ageze ku murongo wa 5 aravuga ngo nibo bakomotse kuri ba sogokuruza, ndetse nibo Kristo yakomotseho ku mubiri, niwe utegeka byose, ni nawe Mana ishimwa iteka ryose. Amen. N'indi mirongo myinshi nakwereka igaragaza ko uyu mugabo bita Pawulo niwe wigishije abantu ko Yesu ari Imana, yigisha abantu ko Yesu afite ububasha n'ubushobozi nk'ubw'Imana, kandi ibyo bintu Yesu atarigeze bivuga. Uyu rero inyuma y'inyigisho ye ya kabiri itandukanye n'iya Yesu, ni nabwo yaje kutuzanira agashya mu myigishirize ye, mu kwigisha amahanga ko gukereya no guhimba idini ryitwa ubukristo, mu gihe iryo dini Yesu atarizi, mu gihe iryo dini Abayisraheli batari babizi, mu gihe iryo dini Bibiliya itaryigisha. Ibyitwa ubukristo byahimbwe n'umugabo witwa Pawulo. Soma igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cyaho cya 10 uhere nko ku murongo waho wa 24, bakubwire witwa Petero nawe atangira kujya kwigisha amahanga. Icyo gice cya 10 kirangiza ufata igice cya 11, aho bakubwira ngo Petero yiregura kuba Kristo n'Abayuda. Uyu nawe bari batangiye kumubaza impamvu arimo kwigisha amahanga. Hanyuma uwambuke gatoya ugire ku murongo wa 19, umutwe w'amagambo hari urakubwira ngo ubutumwa bwiza bugera muri Antiyokiya, noneho manuke neza ugire nko ku murongo wa 25. Iki ni igitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa igice cyaho cya 21, umurongo wa 25. Haravuga ngo bukeye avayo, uwo ni Petero, bukeye avayo ajya i Taruso gushaka Sawuli. Umurongo wa 26, amubonye amujyana muri Antiyokiya, bamarayo umwaka wose.
baterana n'abitorero bigisha abantu benshi kandi muri Antiyokiya niho abigishwa batangiriye kwitwa abakristo. Uyu ni umurongo ukomeye wakagombye kuguha imbaraga. Muvandimwe wabajije iki kibazo, niba wumva usengera mu idini rya iryo ryose ryitwa kari idini rya Gikristo, aho usengera hose witwa kuri umukristo, rangiza soma Matayo uko yanditse, usome Mariko uko yanditse, usome Luka uko yanditse, usome Yohana uko yanditse, amavanjiri urayarangije, winjire muri iki gitabo natinzemo cyitwa ibyakozwe n'intumwa, ugisome neza urebe Pawulo uburyo yabonekeye, uburyo yigishije abantu, uburyo bageze muri Antiyokiya, bagezeyo ibihugu bamaze kwigishamo ni byinshi, n'abantu bamaze kwigisha ni benshi. Ubwo Yesu yarigendeye, ubutumwa bwe bwararangiye, yashyizeho umutemeri tayari, hanyuma umugabo witwa Petero n'uwitwa Sauli ariwe Pawulo nibo bakereye idini Yesu atazi, idini Bibiliya itigishije, idini itarigeze irangwa n'intumwa n'abahanuzi, ari ryo dini ryitwa ubukristo. Mu masomo yabanje niba twaragendanye muri bo ku murongo n'abasomeye muri Luka uvuga ngo babaza Yesu abakizwa uko bangana, baramubajije ati mwami mwigisha ese abakizwa ni baki? Arababwira ati ndababwira inama yo kunyura mu irembo rifunganye, ndababwira ko benshi bazashaka kurinyuramo ntibabibashe, nyir'inzu na murago aguruka agakinga, muzatangira gukomanga muti mwami dukingurire, azababwira ati simbaze sinzi naho muturutse. Muvuge muti kandi twarariraga imbere yawe tukamwira imbere yawe ndetse warazaga kwigisha mu nzira z'iwacu, ubwo nzaberurira mbabwire nti sinigeze kubamenya, nimwumve imbere mwankoze zibi bimwe, aho niho muzarira mukahahekengira amenyo mubonye Aburahamu na Isaka na Yakobo n'abahanuzi bibereye mu bwami bw'Imana, namwe mukaba mujugunywe hanze. Uwo murongo nibo wibuka ntitutekereza ko izo ntumwa zose arimo kuvuga, abo bahanuzi bose barimo kuvugwa, ntago bari mu idini ry'ubukristo. Garuka mu Befesi igice cyaho cya kane murongo wa kane kugeza kwa gatandatu, aho bakubwiye ngo hariho Imana imwe, hariho kwizera kumwe, hariho umubatizo umwe, nk'uko mwahamagariwe icyiringiro kimwe cyo guhamagarwa kwanyu. Soma Bibiliya neza kubwire ko aba bafashe Pawulo bakamujyana mu nkiko cyangwa mbere y'uko banamutwara batangaraga bavuga bati dore arimo arigisha iby'idini yarimburaga. Idini yarimburaga ni iyihe? Ni idini Yesu yari arimo, ni idini abigishwa bari barimo. Iyo dini ni iyihe? Iyo ni izakurokora, iyo ni izakujyana mu ijuru, ntabwo ari idini ry'ubukristo. Idini ry'ubukristo ryaje Yesu yaravuye ku isi kera, rihimbwa n'umuntu witwa Sauli afatanyije n'uwitwa Petero. Uko niko mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa bakubwira ko icyitwa ubukristo gitangira bwa mbere ku isi, byahereye muri Antiyokiya, bitangijwe n'aba bantu babiri, Yesu yari yamaze kugenda n'ubutumwa bwera burangije. Niba wumva muvandimwe wabajije iki kibazo, niba uzi kuri mu idini rya Gikristo, menya ko abo Yesu yavuze bazaba bari mu bwami bw'Imana n'abakristo barimo, kuko iri dini ryitwa ubukristo Pawulo yari ataraza ngo arihimbe, arikereye, aryumvishe abantu mpaka abantu baryumve. Icya gatatu ndi bukubwire Pawulo yadukoreye ni uko nyuma yo kuba yarigishije amahanga Yesu yarabibujije, nyuma yo kuba arimo abwira abantu ko Yesu ari we Mana, Yesu atarigeze abyigisha, icya gatatu akaba yarazanye idini ryitwa ubukristo, Yesu atarigeze abwigisha, atanabuza, atarigeze anabwira abantu ko bagomba kuba be, ahubwo bagomba kuba ab'Imana, bavuga kubita abakristo nuko yari yaramaze kuduha icyo kinyoma cy'uko Yesu ari Imana, arangira twita ko turi abakristo, mbese ni abantu ba Yesu, kandi Yesu ni Imana nyine, ubwo turi ab'Imana biza muri iyo njyana, kandi Yesu ubwe nawe yaravuze ati nange nzi yuko itegeko rye ari bwo bugingo buhoraho. Icyakandi yadukoreye nk'agashya ni nawe watuzaniye ikinyoma bwa mbere cy'uko Yesu yadupfiriye. Reba mu Rwanda ko yandikiye Tito igice cyaho cya kabiri umurongo waho wa 14, amaze kuvuga ko Yesu ari Imana, umurongo wa 14 yaravuze ngo watwitangiriye kugira ngo aducungure mu bugome bwose kandi yuhagirire abantu kugira ngo babe ubwoko bwe bwite bugira ishyaka ry'imirimo myiza. Ino muntu ugaragaza yuko Yesu ngo yaje kuducungura mu bugome bwose, ubugome bwose umuntu yagira, inabi yose umuntu yagira, Yesu yamaze kuyiducungura byararangiye. Iki ni ikintu cya kane Yesu yaje, Pawulo yaje yigisha kinyuranye n'inyigisho za Yesu, cyuko Yesu yaje gupfira abantu mu gihe muri Mariko 1:38 ahubwo batubwira ko yaje kubigisha.
cya gatanu mu nyigisho ze zihabanye n'ibyo Yesu yatwigishije nuko ari nawe waje kutubwira yuko Yesu ari kivume ashingiye ku byanditswe yuko umuntu manitswe ku giti ari kivume uyu yabihamije ko Yesu ari cyo so mu Rwanda kandi cy'Abagalatiya gice cyawo cya gatatu mirongo wa 13 aravuga ngo Kristo yaducunguriye kugira ngo dukizwe umuvumo w'amategeko ahindutse ikivume ku bwacu kuko byanditswe ngo havumwe umuntu wese umanitswe ku giti ubu koko nibo wemera ko Yesu ari ikivume ubwo se wabonemera ko azajya mu ijuru nibura ijuru rijya mu bivume se ibi ni Pawulo wabituzaniye ngo icya gatandatu nuko ari we wigishije abantu kuririmba yavanye abantu ku gusenga kwa Yesu Yesu twabonye ko yasengaga inshuro eshanu ku munsi Yesu twabonye yuko yasengaga yuboma hasi ibyo uyu mugabo witwa Pawulo ni wabivanyeho ahubwo yigisha abantu yuko bagomba kujya basenga baririmba ibuka ibyo yabandikiye mu gitabo yandikiye Abefeso mu ibarwa yabo gice cyawo cya gatanu murongo wa 19 aho yavuze ngo mubwirane zaburi n'indirimbo nibihimbano by'umwuka muririmba mucurangira umwami wacu mu mitima yanyu niba mu mutima wacu urangira mwute ibyo byo nta nimubimbaze Yesu yasengaga yuba mahasa twabibonye muri Mariko gice cyaho cya 14 umurongo waho 32 ugeza ku murongo waho wa 35 ku yasenza yuba mahasi ariko we ati mwe mujye mwicara gusa nimurangiza amahaguruke mwe byine bagabo n'abagore mwivange muririmbe mucurangira witeka mu mitima nota twongiye kugiye kunshirana nakagombye kuguha ibintu byinshi uyu mugabo ni wo bavu yakomeje kutubwira ko Yesu ari Imana ari ubutegeka byose akomeza tubwira ko akongera kivuguruza none aho tubwira Imana nyamana unushaka kongera bisoma mu Baroma gice cyawo cya 11 murongo wa 35 kugeza ku murongo waho 36 uyoboka ibyo yatubwiye muri Timoteyo ubwo yatubwiraga ati niko ko hariho umuhuza umwe w'Imana n'abantu kandi nawe ni umuntu newe Yesu Kristo kandi kanyu kumva ananiwe gutandukanya Imana na Yesu uze gusoma mu Banyakorinto ba mbere gice cyaho cyane 8 murongo waho wa 6 uyu mugabo yavangavanze ibintu ariko yisomye mu gitabo cy'imigani gice cyaho cya 14 murongo waho wa 7 barakubwira ngo nta jambo ry'ubwenge uzumva no mupfapfa nubona umupfapfa ntutegereze ko hari ijambo ry'ubwenge rizima uzamusangana ngo uvuge ngo uyu muntu hari ibintu avuze bishobora kuba byafasha bishobora kuba byagira icyo bimarira niba Yesu yavuze ko azicara ku ntebe y'icyubahiro cye ku munsi w'imperuka abigishwa be bakicara ku ntebe 12 bagacira imiryango 12 y'abayisraheli imanza uyu ni we wigishije abantu yuko ngo ari uzacira abantu imanza usome ariko muri ibuka aho bamubajije aho yavuze ati kwicara iburyo bwanjye ni ubumoso bwanjye ntabwo ari ngiye kubigaba ahubwo bifite abo byateguye murabyibuka ese Paulo na Galawaje utubwiye ko azazana n'abamarika bagacira abantu imanza ngo buri muntu wese akamwitura ibigendanye n'ibyo yakoze iminota irangiye ngiye kuguha inyigisho nyinshi yagiye yigisha ngo Imana yabujije abantu kurya ingurube kurya ibinizwe kurya amaraso we yaravuze ngo ni murye byose ngo huko ngo byizwa ngo no gusenga ibyo gusa se abakuyeho ibyitwa gukebwa nka cya kimenyetso twabonye nk'ikisezerano ry'Imana rikomeye Imana yavuze kutazagikora azakurwa mu bwoko bw'Aburahamu Ezekiel 44 murongo wa 9 bakatubwira ko udasiramu atazinjira mu ijuru uyu mugabo yandikiye Abagalatiya mu gice cya 5 murongo wa 2 arababwira ngo nimukebwe ntacyo Kristo azabamarira ababwira murongo wa 6 w'icyo gice yuko ngo muri Kristo gukebwa nta kintu bimaze yandikira no Abagalatiya mu gice cya 3 murongo wa 11 arababwira ati murebe uburyo myanditse n'ukwanjye kuboko ay abishakira igikundiro kubyimibiri nibyo babategeka nibo babategeka gukebwa ntabwo kibaza kivita ditegeko ry'Imana wowe urajya kurivanaho nkande uyu mugabo Paulo ukora ibi yafashe isezerano rya rishya hafi ya ryose abari uryigarurira hafi ya ryose ubitabo bigira kuri 2027 bigize isezerano rishya uvanyemo ibitabo bitarenze 8 byonyine bije ni bitabonye bakese urafata nk'urwandiko rwa nk'ubutumwa bwanditswe na Yakobo ugezwe n'impapuro ebyiri gusa nazo zituzuye ufate Petero wa mbere na Petero wa kabiri ni impapuro eshatu gusa ufate Yohana wa mbere Yohana wa kabiri Yohana wa gatatu izo nzandiko zose ntizirenyeje impapuro ebyiri ufate Yuda ufite agapaje kamwe ufate n'ibyahishuwe mu isezerano rishya nuvana mu tutunyandiko indi byose urasanga ari ibya Paulo gusa
ibyakozwe n'intumwa ntago tuzi uwabyanditse ariko ni bya Paul kuko umurongo wa mbere utangira uvuga ngo Tewofilo we umuhamagara ntabwo avugwa ariko ni Paul niwe nyiri iki gitabo ukomeza imbere ugiye mu rwandiko yandikiye abaroma wigira imbere urebe urwa mbere yandikiye abanyakorinto ururangize ujye mu rwa kabiri yandikiye abanyakorinto wigira imbere ujye mu rwo yandikiye abagalatiya wigira imbere ujye mu rwo yandikiye abefeso wigira imbere ujye mu rwo yandikiye abafilipi wigira imbere ujye mu rwo yandikiye abakolosayi wigira imbere ujye mu rwo yandikiye abatesalonike afite igice cyaho cya mbere n'icya kabiri wigira imbere urebe urwo yandikiye timoteyo narwo rufite igice cya mbere n'igice cya kabiri wigira imbere urebe urwo yandikiye tito wigira imbere urebe urwo yandikiye filimoni wigira imbere barahubira ngo urwandikiye abaheburayo ariko urwandikiye abaheburayo urwanditswe nani iri sezerano rishya hafi ya ryose uyu mugabo ni urimo inyigisho yigishije zose zihabanye n'uko Yesu yigishije uburyo avuga ko yabonekewe Imana ivuga ko abantu bameze gutya itigeze batuma uburyo yarabayeho mbere yari umuntu urwanya Yesu n'abemeye Yesu ariko abantu